Ako ibintu Jessica bari kutubwira nibyo. Nibyo ariko yewe nguyu. Nibyo se gute? Dore n'uyu Yarabyumva. Amubeshye ngo yamuhaye amafaranga atuzuye. Ese yamuha amafaranga? Aya Ya masaha masaha. Kandi yaturihira rimwe, situyajyanira rimwe. Nese ntituyajyanira rimwe. Aya manyine wari uhari, nicyo ndi kukubaza. Yaduhaye ayuzuye, wowe yanga kuguha ayuzuye. Aya ma wari uhari. Banza unsubize yego cyangwa aho. Ntukigire, ntugashake kuba hayi cyane. Nyine ngo ujye mu Aya ma wari uhari. Nicyo nshaka kumenya. We mbwira ati nari mari. Amafaranga uzi umubare y'amafaranga amara. Se ni kabiri se ni gatatu ayaguha ntuyajyane ku ishuri. Ngiye amaye amafaranga atuzuye. Ukayajyana mu bindi. Ibindi se bindi? Nyine ukamubwira. Ibindi bihe ngiye mba ndi kumwe nawe. Ese ayatuzuye yaguhaye amafaranga? Mu amafaranga 40,000. Yaguhaye 40. Haburaga angahe se kugira ngo? Haburaga 10. Kandi rero kwiyongera atuma ataguha beauty. Ni cyane. Kuki se wa mwana mwigana bayimuhaye kandi we yaburagaho noneho 40? Njye simbizi, wa mwana ni wa mwana, nanjye ni njye nawe wa mwana. Ako se none se bakoresha ikimenyane ko hari abo batanga bakurikije amategeko, gute wabura 10,000? Njyewe na beauty mama ariko na mukuru wawe uratinyuka ukamubeshya, ntunatekereze. Kuzi ukuntu aba yahugiye kugira ngo twige. Wagerageza hasi ntumubabaze ngo menya ko ari twe bana byasigaranye. Anytime nyine wanjye cyangwa ko ayaguha ukayakuraho ntunamubaze simubwira ati ko ngiye mfite ikibazo nyakuraho, wambonye nyakuraho, warambonye nyarya. Kuko ibintu byose aho ugenda, amatike ukoresha ugenda, amafaranga ubaye. Amatike nkoresha ngenda baba bayamaye, abo mba ngiye kureba bayamaye. Buri gihe waguze ikintu ntakigura. Ntakigura, amafaranga uyakurahe? Abaye amaye bo mba ngiye kureba. Abahe baba bayaguhaye? Gusa ufite abantu bangahe baguha amafaranga ku buryo buriya busoga bw'ubusore se bwaguriye? Ariko wagize ngo nubwo bagushuka bakatuma udakurikirana. Nasi wajya kureba umusore ukitegera. Wagize baba bagushakaho ikintu cyiza wumva. Nyine nawe kankubaze, najya kumureba nkitegera. Mbambara ari utuga turabana kwitegera. Tugiye kugufasha nubwo bigoye kumenya aho uriya mukobwa ataha. Mumfashe ariko ntabwo wakunda umuntu ngo birangire. Njye ndamukunda cyane. Oya buriya wa mugani tukwiriye kumushaka ahantu hariho hose, karitsiye zose yaba ataha. Washake kutahabura. Nibyo nshuti yanjye, nibyo mumfasha mwana. Washake kutahabura kuko hariho mfite nimero. Kuko ndamukunda cyane. Kandi mu nshuti zanjye mugomba kumfasha. Icyo kizamini icyo kintu twageze ariko nta no kuzabura akantu. Njye bakamubonye reka mubwire ahari abantu ntihapfa abantu. Nyine muri inshuti zanjye nabitabaje kugira ngo mumfashe. Uwo ni umukoruma uduhaye twese. Nyine nanjye nibyo nababwiye. Mumfashe n'inshuti zanjye. Muri inshuti yacu. Nibyo. Gusa buriya ikintu twakora dukwezi kumwe konyine nigeze kubona umukobwa bari bari kumwe. Nibyo. Noneho ndashaka ukuntu nzashaka ukuntu nabona nimero ze. Nimara kuzibona noneho mwikundashe. Bite wirane andangira vuba. Sibyo? None icyo gihe nzaba namaze kumenya karitsiye atuyemo. Ariko none ikitumwebura kubitwara gake gake gake. Muri inshuti zanjye mumfashe menye ahantu ataha. Kugufasha biri mu nshingano zacu. Nicyo nagira ngo ugufashe kuko nicyo ubushuti bubera. Wenda inshuti zanjye kiyazi kabisa kuko muramfashije. None se Hermes ko ufite nimero yiwe kuki utamuhamagara? Reka zimubwire inshuti yanjye mapata. Sibyo, uri inshuti yanjye mapata. Uramubebe ndamutinya. Ararenze mwana. Ararenze, ngiye kumuhamagara biratinze. Ararenze nawe byumve mapata inshuti yanjye. None se uzamutereta ute kandi umutinya? Reka nkubwire, umukobwa kugira ngo umuterete uba wifitiye icyizere, ugomba kuba siriyasi ukamujya imbere. Umugabo wiseriye ntabwo nayo Nta bwoba. Uzi ikikuzanye ese wagenda wowe umutereta winjira gutya na gutya bamukubita umutwe mukaburya shuri Waranayobye. Igihe cye kirari hajye mwerekana aho yaheze yazagaruka. Buriya wishimiye kurira ugera hejuru ariko hari igihe wajya kumanuka ugasanga rwa rwego barakuye ukagwa nabi. Ukagwa nabi pe. Rero ujye ukomeza umubeshye ngo peti nawe bampaye. Ko nawe bampaye ibyo mvuga nibyo. Ha! Kanigendere sinzi ibyanyu. Nuko nawe ayikose we. Ubaye Jessica ntadafatira hafi ahubwo karabaye. Ibyo kabisa. Umva bro, wowe tinyuka umuhamagare umubwire ko mwasohoka. Ako kantu ni keza. Mukamusohokanye byaba ari byiza. Hariya niho utera sitomu ko baganira birambuye. Nanjye ndakumvise ngomba kukwigiza inama mbwiye pe. Shagira vuba tugende dore twatangiye gusoza. Ndavuba. Abandi kwisiga neza cyane. Ahubwo ndi bwabone Oscar bwamusigarana ari bwamucumye. Uri kwisiga neza cyane. Urabona agaragara neza. Cyangwa neza. Ntabwo nateguye cyane pe. Ahubwo nka Bosco ari bwamusigarana. Okay, reka muhamagare aka kanya wa mugani musabe ko twasohokana. Ibyo byo ni byo. Usiye nduhamaze. Bitari impamvu. Oui, alo? Oui. Ni byiza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ko ntakumenya urinde. Cyane wa musore mwahoze mu mujyi. Usuye urumva? Nashaka ko dusohokana basi akunda fanta tugasangira n'agakuko rwose. Umusore nta mwanya mfite. Cyangwa kwihangana ukigora tukabonana kuko mushaka. Uretse gato ahubwo uretse. Cyangwa. Bigeze ute ko nabacitse neza? Ariko usoma mpamagaye ngo mugurire inkoko ukankatira mwana. Ariko wicika intege. Ushobora kuba ahuze cyangwa ari byiza. Reka mwana rero nye ibaze umuntu mutete ndamugurira inkoko akanga. Oya ntabwo ukwiye gucika intege. Reka uwutereta aho ngaho. Wewe komeza umwigishe, komeza umwinginge kuko uba uri gutereta nyine. Reka ko wakufatisha, wewe wigira ikibazo, reka kwisiteresa rwose. Ndabeshya ntabwo. Nye ibaze, njye ndamugurira mugurire inkoko uze dusohokane akanga mwana. Wewe utuje. Reka abakobwa bose si ngombwa ngo tuzi nk'uwo yariyo ngo ndakugurira inkoko. Hari abakobwa bose ngo bajyane ku murongo gake gake. Buriya abakobwa reka mubwira waho ubwo wicika intege. Si ufite WhatsApp ye? Ndayifite. Wicika intege. Wewe ahubwo kugira ngo ubabare, we mwereke yuko nta kibazo. Mwohereza agasemesi, genda mukunda, ndamukunda. Azakwemera shumi. Kamubwire kuba umukunda sibyo wakabanje kuzamura cyane ngo ubishyire hejuru, ahubwo ubanza wimashiremo ngo umukobwa ese muri we akunda abantu uhora abanza ukabijyana gake gake akamenya icyo akunda cyangwa se icyo yanga. Rero ni akajama twahuriye mu mujyi. Nibaze ko kari kari kumbwira ngo arashaka kujya kugura inkoko we. None bamukatiye cyane rwose. Ariko reka mugarukeho. Kwa ko n'ubundi wemereye boss kandi ugiye kumureba. Ciao muhe boss. Cyane rwose niyo mpamvu muhakaniye. Katugire twitegure vuba tugende. Niteguye gute abashyitsi banjye? Cyane nabiteguye mbere kibibwira. Ni byiza cyane bambwiye ko bagiye kuza mu kanya. Mwavuganye se? Natwe twavuganye. Ntabwo araguhamagara none. Ntabwo arampamagara. Kumva mpamagaye reka mwitabe muzana mbese. Oui, allo? Aho ngaho muhagaze mwinjira aho ngaho n'aho ngaho. Sawa. Barahageze. Ni karibu nanjye nashyushye. Naje wa mukobwa nakubwiye ukuntu arenze. Aruta abakobwa bose bari muri uru Rwanda. Ariko se kuki araza wenyine se? Simbizi. Oui, karibu. Chouchou. Uzanye n'umushyitsi? Muraho. Barishimye. Ni karibu. Twe twayobye. Kane barangiye neza. Meze utese? Barangiye neza cyane. None se bize bite? Ari gukomboka. Kera. Kera cyane. Undi yabaye mwiza cyane. Bikabyase. Yego. Ni ukuri k'Imana. Ndahaye n'inshuti yanjye rero. Yari yamerekeje. Byiza kumenya. Bamwita nde? Yakivuga no mu mukoro. Sonia. Sonia. Nanjye nitwa Bosco. Abandi mwebwe? Ni sister wa Bosco. Okay. Ni mushiki wanjye. Akiri wari umuzi se? Oya ntabwo nari muzi. Mushiki wanjye. Namenye yuko umuzi ariko izina rye ntabwo namenye. Ya birumvikana. Amazina yanjye yitwa Jessica. Jessica. Ashanti. Twishimiye kubamenya. Natwe twishimiye kubamenya. Abashyitsi tubakirize iki se? Yemwe musibye. Rero dufatiye sister abashyitsi bacu rero barashaka ko tubakiriza amafanta, baranywa citro n'ingarama coca. Nta kibazo. Nta n'umwe ugahiye. Kuko byose muri firigo bihari. Nta kintu babasha gihe. Okay, sister bazana amafanta. Nta kibazo. Benshi cyane se. Nanjye ni sister wanjye. Cyane niwe nakubwiraga tu. Ariko umushyitsi ntabwo wamubwiye. Ni inshuti yanjye. Cyane se? Cyane. Nawe ibaze umuntu nahisemo. Nibyo se? Ntabwo wankurikiza. Mbese ko utamubwiye. Surprise. Mbega surprise we. Aho turi ntabwo twapinyara agahiye. Dore ibyo ni ibyanyu ariko twe tumaze kujya kubigerageza mu kanya. Uryoherwe? Sister rero mbere wa mukobwa nakubwiraga sinzi niba wagira ikintu umubaza ariko n'uyu nguyu. Uyu nguyu twari twapinyaraga kujya gusa kumureba. Okay. Ubona ari mwiza. Sinabikubwiraga se? Uzamukunda ni mwiza cyane. Rero niba naba nk'umunota umwe cyangwa ibiri mukaganiraho simbizi. Ntacyo tugera tumenyana gake gake. Jessica, Sonia. Biragaragara ko mukundana cyane cyane. Iyi ni inshuti yanjye cyane. Ariko njye ntabwo wambwiye ko afite inshuti, nari nzi ko aza wenyine. Urafuha wa muhungu, ko iki se atazana n'undi mukobwa mugenzi? Nawe urabyumva, umuntu yaje gusura undi atamuteguje kiba ari ikibazo. Njyewe nari nzi ko niteguye umushyitsi umwe. Ibibazo ugomba guteganya bakawe. Ngo mubwire inshuti zanjye mapata, uko byagenda kose uriya mukobwa agomba kuba uwanjye, uko byagenda kose ngiye ngomba kumutsindira. Okay, natwe tuzakora uko dushoboye kose tugufashe cyane kabisa cyane. Murakoze cyane. Ni mu bisi namubonye mwiza, namukunze akayaga cyane. Nawe yakwishimiye namubwiye yuko nyine kwa kumwe yamufashe. Murakoze cyane. Nagukunda tu, kugira ngo afite amatsiko yo kukubona. Ntabwo agiye. Ndakeka yakubonye. Ariko nzajya kuko naka. Umusore yarasize iminsi. Yabanze mbese. Nanjye kureba naragakunze cyane, nanjye nzibakare cyane cyane. Herekeze batereka yakorewe umushuti wiwe. Nanjye sibyo ko ifoto yawe muri screen ya phone yanjye sister nyine arayibonye, nta kibazo ufite mu kazi. Karagenda nta kibazo. Ariko ntabwo waheruka guhura na Leta yabisambuye. Oya. Cyangwa yahinduye inzira. Oya, ahubwo narimutse. Mwarimutse? Ya, narimutse. Iyo wabaye Ya, uzamura. Yes. Uzaza amazi. Nawe umunsi waje kuyoboza, byo kuyoboza. Ndi umunyamujyi. Ariko nawe urimo uragomeje umushyitsi kandi fantari. Sister, reka twe dukumburanye. Reka basi yica akanyota ubu mwaza kuvugana. Hashize igihe kinini tudahura, reka tuba dukumburanye sister. Yafuhiye? Yafuhiye. Oya, nacyo ntabwo kabura, ariko kamemu ugomba kwita ku mushyitsi. Icyo ni ikintu cya ngombwa. Naho ibiganiro bikaza nyuma. Umushyitsi rero sister, njyewe nari nzi ko umushyitsi wanjye ntabwo akunda kunywa cyane, ahubwo mba ashaka ko tuganira bihagije. Niyo mpamvu rero yari yabateretse icyo twamwakirije tuzamuka. Oya, ntacyo muzaza muganira ariko. Oya, aha ngaha. None ubwo ngubwo sister, nzamutumira udahari tuganire neza. Nahari. Ese birashoboka? Mushiki wawe ntabwo bishoboka ugatumira inshuti yawe nahari. Ngiye kubera yuko hano muri kuturogoya, kwiganira mukaturogoya ndabanzamo. Nibwo bwa mbere dusuye, sibyo? None gabanya cyane, gabanya urukundo musaza wanjye, gabanya urukundo, sibyo? Mubanze mureka abanza abanza anywe inyota ishire, sibyo? Kuma ntabwo nkubujije. Ariko ntudahe n'uyu nguyu wamugomera. Ariko inshuti yanjye Urashaka nakwikundira nakunze. Karangi rw'agakeya. Sister, si kuri gufuha cyane. Nafuha ariko. Kuko nawe ndamufi waje hano iki gitipe cyangwa igitipe se. Uravuga byatari. Umva, noneho iyo gikomanda nkareba nasanga sinyingura. Urumva ko bajya bazakureba. None nanjye. Urumva ko bajya gukinga. None njye wanjye yanyweye karibu none ari kumfuye. Baguteje ariko kanagari gacemba. Sibyo ko ari ibanga ryanjye nawe. Sister mbona sibyo? Ntabwo basi ndakubabariye. Sibyo? Mwakoze. Ndakubabariye. Ariko ntuzongere. Ntabwo twiganiriza. Ndaruhushye. Ndaruhushye twiganira. Abana baganira muganira, umwana aganiriza aganiriza umwana mugenzi wawe. None se murashaka. Yabyo ni ngombwa kuganiriza, ariko urabona amasaha yagiye. Amasaha yagiye, ikigoroba mfite akazi. Urumva yuko rero no ntabwo njya ngira off mu cyumweru. Rero tujya mu kazi none n'urwanda. Njya tujya mu kazi. Naye akagenda gakunze igeze bisiga Ntacyo. Bidatukuza. Ntacyo mu maribyo twabakirije tuberekeze nta kibazo. No nta kibazo. Kumara ibyo ku isahani. Twakiriye. Sister, Sonia, abashyitsi amasaha rero arageze, ndatekereza twagenda. Abashyitsi Mfite akazi bongeye ikigoroba urabizi, yamba nibye. Ntabwo yongera gukora mu cyumweru ariko ni naturushye. Noneho ubutaha azabanza amenyeshe. Azamenyeshe hakiri kare. Yego. Akubaze n'icyo ukunda tugutekere. Sibyo? Birumvikana. Azaza ari wenyine? Sonia se ko numva namukunze mwazazanye. Oya nta kibazo muri tuzabona. Njyewe numvaga ku giti cyanjye yazaza wenyine. Bye. Sister rero njyewe reka mbaherekeze. Herekeza abashyitsi. Sister njyewe ndabaherekeza. Ariko ntutinde. Oya ntabwo ntinda ndabageza. Hariya hanze bafata akamoto.